Kwita bwende niko bazitaga. Abantu benshi harimo abantu benshi bakunda bwende kuko kandi bagiye hanze bazibuze. Subscribe. Wow. Hano ndabona watugezeho nk'uko wari wabitwemereye n'ubundi amakuru wanakoze kunzanira abana nari mbakumbuye. Iwanyu imvura se yahageze? Imvura yaguye ihagije, wavuye ikubye ariko yari itaraba nyinshi mbere cyane. Yego. Ridivina sekonde bari Ridivina ngwino hano ngwino umbwire mama nyibwire ndash none rero ndakeka ko ujya ureba zino video dukora nubwo hatarimo commentaire nyinshi ariko hari umuntu wagize icyifuzo. Ubwo rero nizere ko uyu munsi usubiza icyifuzo cyiwe. Uyu muntu icyifuzo cye turagisubiza. Yari yabajije ikibazo avuga ngo arashaka ngo tuzamwereke uko bateka ishambusha. Tuzita ishambusha ariko ziba zikoze mu ifu y'imyumbati. Ahanini bamwe bazita amashambusha, abandi bakazita ibidufu, abandi bakazita ibitambazi. Ubwo rero tugiye kubimwereka uko bikorwa, ubwo azongera twandikira tubwire niba yashimye. Okay, bikorwa mu ifu y'imyumbati. Ubwo se imbere ushyiramo iki? Imbere turaza gushyiramo imboga z'amashu ariko twabanje kuzikaranga. Imboga z'amashu ushobora gukatiramo igitunguru, ugakatiramo udupuwaro, washaka ugakatira ugashyiramo n'ibindi birungo wumva ushaka gushyiramo. Okay. Ngaho rero watangira ukatwereka uko bimeze. Reka hagati aho ngiye kureba uriya mukobwa wanjye icyo yabaye. Sawa, reka ntangire gukora. Sawa. Byakwiye byose. Twakase ishu, dukata na puwaro, dukata n'urusenda rwa piripiri. Tugiye kubivanga hanyuma tubikaranga. Izi ni za mboga rero z'amashu twari tumaze kuvanga, tumaze kuzikaranga. Twashyizemo kukuma dushyiramo n'umunyu. Ubu rero nta kuzikaranga ngo zishye cyane, tugiye kuzikuraho hanyuma ibindi turabikurikirana mu kanya. Imboga twari twateguye rero tumaze kuzikaranga, ubu tugiye gukora umutsima mu gihe imboga tuba dutegereje ko zigiye kuba zihora. Turabibutsa ko iyi ngiyi ari ifu y'imyumbati, ntabwo ari ifarini tugiye gukoresha. Ni gukoresha ifu y'imyumbati. Basukamo amazi tuvanga amazi ashyushye. Iyo tumaze kuvanga gutya rero, tumaze kubivanga neza dushyiramo n'intoki. Umuntu ukoresheje dushyiramo n'intoki hose. Rero impamvu twabanjemo amazi ashyushye ni ukugira ngo iyi pate yacu ize guhita ifatana neza. Mu gihe rero ipate turi kuyikoresha n'intoki,
mbere urabona ko twavangishije n'akamamizo. Ubu rero tugiye gushyiramo intoki kubera ko bishyushye cyane, tugiye gushyiramo utuzi dukeya tw'akazuyazi kugira ngo ihore. Harita hasi ngaho tuyishyire hano hasi ku gikombe hasi. uri kuvuga ko ya pate yacu rero tugiye kuyipondera hano neza kugira ngo inoge neza. Wabibonye ngiye kurambura kugira ngo tubone uko turi bukoremo amasambusa. Ibidufu ibidufuri ni ibidufu. None se Ridifi nase ko atagufasha kugira Ridifi kudafasha papa kurambura umutsima. Kwa kibaye kirekire cyane. Rero ko bakora imapinani ikidufu. Iyo umaze kubona ino mutima gutya wawurambura umeze nk'inkoni, ugira gutya ufata yando yawe ukagera gutya ukagera gutya. Hano munsi ugenda ushyiramo agafu kugira ngo idafata hasi, kongera ukarambura. Iyo umaze kurambura no mutsima neza, uravuga ati ndakoresha iyi paseri ingana gutya. Dore paseri twakoresheje ni iyi ngiyi, ni nka milimetero nk'ebyiri. Ubwo tugiye gutangira imboga zacu ngizi tugiye gushyira kuri wa mutsima wacu. Turashyiramo imboga dushaka bitewe n'izo tugiye gukoresha. Imboga tumaze kuzishyiraho kuri wa mutsima, haba hasigayeho agace gatoya kugira ngo tubashe gutwikira zino mboga. Murayibona gutya, kazana gutya kageza aha, ingizi ukagenda ukanda ufunga. Iyo ushoje ibyo hari ukuntu ugenda nanone ugafunga hano ku ruhande, ufunga gutya. Urangiza ugafata icyuma ugakata iforume y'ishamsha yawe ushaka. Ishamsha twashakaga ni iyi, murayibona. Tuyishyira hano. Tugiye gukora n'izindi dushyiraho.
Ni gatoya? Kariya ntago se kaguhaza? Cyangwa urarya nka bibiri? Wabimara? Urabeshya? Ni kimwe ntabwo wakimara. Wa mutsima wanyu muza gukora uraboneka ryari se? Ese barawukora? Ntabwo bawubona? Reka niko Urategereza neza. Tumaze kubizinga, ubu ngubu tugiye kujya kubiteka mu mavuta. Ariko abantu za sambusa zacu rero tugiye kuziteka mu mavuta. Ariko utavugarugaramo cyangwa Ibi sambusa ni ibisambusa. Katuba turekeza harajyamo eshatu. Imyumbati. Kandi aribyo ngiye kukwereka mu kanwa byitwa ibidufu. Kwa kroketi. Bagiya. Nibyo? Ni bwende. Babwita bwende. Niko bazitaga. Yavuga ati yakoze ibintu by'ibinyarwanda. Ahubwo ko ngako nako ni sawa. Harimo abantu benshi bakunda bwende kuko kandi bagiye hanze bazibuze. Batibuka nuko zikora. Guhindura gahoro gahoro. Hanyuma nitumara guhindura runo ruhande twongere duhindure uru. Ibindi runo ruhande nirumara gushya tuzarusha. Zakoze rero z'imyumbati bazita si sambusa? Bazita isambusa, bazita ibidufu, ariko abenshi bazita ibidufu. Iwanyu babyita ibidufu? Njye nari nzi ko bazita mugabo rero. Tubyita ibidufu. Zirarangiye. Nabonye bitanagoye cyane kuko n'ubundi umenyereye ibintu by'amafu. Abana murabona muza kubikunda? Reka nze mfate kimwe ngipfundure mbere. Zahozeho gatoya ari zishyushye cyane zatwika umuntu. None se njyewe kera nzi yuko bakoreshaga amamesa. N'amamesa nabwo ushatse wayakoresha. Nubwo nuko twakoresheje ubuto. Mwazibonye zirimo amashu, harimo n'agasenda, twashyizemo ikirungo cya kukuma, niyo mpamvu ubona ari umuhondo. Rindi wakabonye? Wabibonye? Igitunguru bita puwaro. Wabibonye? Urabona biryoshye? Mu kanya rero turajya kubirya, sibyo? Uri bubikunde? Okay, sawa. Ubwo rero bakunzi bacu mwabibonye, Papa Divina n'ubundi adukoreye agashya, n'ubutaha n'ubundi azagaruka, sibyo? Azagaruka dukore n'ibindi. Reka tubatera amatsiko. Sibyo? Taniya wamufashije papa? Wewe wamufashije? Kweli? Wowe Claude? Ubutaha muzamufasha rero. Okay, ubwo rero murakoze cyane kureba video yacu, naho ubutaha kandi turabakunda cyane. Ntimwibagirwe no gukora subscribe. Ntimwibagirwe gukora iki? Subscribe. Iki? Subscribe. Wow, ciao ciao.